Akoze François kumpa uyu mwanya ngo mvuge mpagarare mbese iyi groupe kuvuga umugambi tugendereye nanjye nongeye kubasuhuza mwese kandi mukomeze mugire isabato nziza. Amen. Ubwo rero ngira ngo ahari kugira ngo tuvuge neza umugambi wacu twahera ku mateka y'iyi groupe uko yatangiye. Ubundi guterana ngo abanyarwanda bari muri kano gace ka Gatuna na Ottawa ngo basenge mu kinyarwanda byatangiye kera ari nk'imiryango ibiri itatu batangira isabato. Igihe kiragera imiryango baza kwaguka benshi bagira igitekerezo cy'uko bajya bahura no ku isabato ya 13 bagateranira hamwe bagashaka nk'ahantu batira urusengero. Ibyo byabaye igihe runaka hanyuma bagamye nyine kugira ngo bahure basengane bagire n'ikintu cya sociale. Nyuma biza abantu barongera basa n'ababuzeho gatoya barongera baterana mu rugo. Ubwo rero nyuma y'icyo gihe nibwo haje Ambassadrice Eda yagize igitekerezo cyo kuvuga ati ariko abantu dutuye muri kano gace ntabwo twajya duhura wenda nk'inshuro imwe cyangwa se inshuro imwe mu mezi abiri cyangwa atatu tugasenga mu rurimi rwacu. Ubwo nibwo rero yaje kwegeranya ari bantu bateraniraga mu ngo batangira isabato ndetse n'abandi banyarwanda b'Abadventiste bari muri kano gace arabateranya nuko bageza icyo gitekerezo bacyakira neza cyane, barabyishimira nuko batangira gutyo gusenga bagasenga gahunda yuko bajya bahura ku isabato nka rimwe mu mezi atatu, bagasenga mu rurimi rwacu bagatumira abantu batandukanye bagatumira amakorari isabato ikaryoha. Twagiye tuzijyamo amasabato tukishima rwose. Cyakora umugambi wawe wari iki? Umugambi ikintu cya mbere navuga kubera iki bahitagamo gusenga inshuro imwe cyangwa mu mezi abiri cyangwa atatu kwari ukugira ngo abantu batica izindi nshingano bafite ku yandi matorero basengeramo. Harimo abantu baturutse Gatuna, abaturutse Ottawa, bamwe ari abamukuru w'amatorero, abandi ari abadiakoni, ari abandi bashinzwe izindi nshingano mu matorero. Bakavuga ati rero duteguye isabato mu mezi atatu cyaba ari igihe gihagije kugira ngo abantu niba umuntu yari afite n'izindi nshingano wenda ashaka uzamusimbura kuri iyo sabato abibwira itorero rye hatagira izindi gahunda zipfa, ariko natwe nk'abanyarwanda duhure dusengere mu rurimi rwacu. Umugambi wo kugira ngo nyine abantu basenge mu rurimi rwacu bafashe n'abantu bamwe na bamwe wenda bataba bumva indimi z'amahanga cyane, nibura iyo nshuro imwe mu mezi abiri cyangwa atatu babashe gufashwa birushijeho. Ubwo rero icyakora Eda aramutse igihe yahindura imirimo haje kuba nk'ikintu wamugane cyo gucika intege, ariko hariho komite usibye ko batabashe kongera guhura vuba, ariko ntibyatinze nyine baravuga ati ariko byari twakoraga abantu bakaza abantu bakagera mu 190 bimeze bite ko byari byiza kuki tutakonya tukabikomeza rwose. Nibwo abantu bongeye guhura baravuga ati reka tubikomeze, dutora komite kugira ngo none ikomeze yorganize ibyo bintu. Ubwo dutangira rero umugambi twafashe wabyo, icyambere twavuze tuti wa mugani twajya duhura iyo nshuro imwe mu mezi abiri cyangwa atatu nk'uko byaba biriho mbere, kugira ngo abantu batica inshingano bafite ku zindi torero ku matorero bariho. Kikaba ari kimwe. Icya kabiri kijyanye ndetse n'icyo ngicyo ni uko twavuze tuti muri iki gihe turi kubikora ubu nta gahunda yo gushinga itorero dufite, reka tubitangire nk'uko byari bimeze, ariko nyuma yaho haramutse haje ibitekerezo bizakomeza kugenda biza, abantu biyongera uko tuzagenda tubibona ibitekerezo byatuma iyi groupe ikomera ikarushaho kuba groupe ihamye kandi ikomeza guhimbaza Imana.
byaba ari byiza. Ibyo bitekerezo rero n'ubu ngubu birakenewe, nta n'umwe uzahezwa, ariko kuri uyu munsi gahunda ni iyo ngiyo, umugambi ni uwo nguwo. Ikindi twavuzeho ni uko umugambi wacu ni uwo guhimbaza Imana, kugira tugahimbaza Imana turi abantu batandukanye, turi abantu baturutse hirya no hino, nta yindi gahunda yindi iri inyuma. Nta kindi gitekerezo, ntabwo ari groupe ishingiye kuri politike, ntabwo ari groupe ishingiye ku bindi bintu, ahubwo ni groupe ijya kugira gusa ngo duhimbaze Imana. Ubwo rero tukavuga tuti impamvu dushaka gukomeza iyo groupe ni uko dusanga gusenga mu rurimi rwacu bakavukire, abantu batari bakeya bumva bafashijwe cyane kurusha iyo basengeye mu zindi ndimi. Urugero twatangana uyu munsi, uburyo Pasteur Mubyarugamba yadufashijemo tutanagiye kure, birashoboka ko kiriya kibwirizwa iyo tuza kucyumva mu zindi ndimi twese tutari gufashwa nk'uko twafashijwe. Ikindi kandi tukavuga tuti hari n'ababyeyi bacu bagere n'aha ngaha batumva cyane izo ndimi z'amahanga, ariko igihe twagize iyo sabato abo nabo bafashwa kurushaho. Ntabwo rero abo ngabo twabibagirwa, twakora iyo gahunda yo kugira ngo tubafashe ariko natwe twifashe. Ndetse ubwo hajeho no kuza icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo none sindi twajya dutangira isabato, igitekerezo kirahama, none musigaye mubona ko dutangira isabato buri wa nyuma w'isabato. Ibyo rero biradufasha twese, atari no kuvuga ngo ni abo ngabo batumva indimi z'amahanga gusa. Ikindi twavuze tuti impamvu y'iyi groupe ni uko yadufasha. Hari abantu bagere n'aha ngaha wenda ari abadivantiste, ariko kuba ugeze mu gihugu nta bantu benshi uhaze, ushobora gusanga wenda abantu ubaze ari n'abantu mudahuje kwizera, ukabaza ahantu wazasengera, rimwe na rimwe wenda ugasanga birakugoye cyangwa se umuntu ntahamenye vuba. Ariko turavuga tuti turamutse dufite iyi groupe, umunyarwanda wese wagira muri kano gace turimo, icyo kintu yakimenya vuba, kuko byaba ari ibintu bizwi ko hari groupe iterana ku isabato rimwe wenda mu mezi 2 cyangwa 3, hari groupe iterana buri wa nyuma w'isabato bagasenga mu Kinyarwanda. Wa mudivantiste yaba ari umujene ugeze n'aha ngaha, yaba ari umuntu ukuze, yahita abona facilement abantu contact akababwira ati ndifuza ahantu ho gusengera, ubwo natwe tukaba twamufasha mu ubwo buryo, twenda twanamwereka ahantu hafi y'aho aturiye, cyangwa se tukanamufasha no kumuha umurongo dusengeraho. Ubwo rero nyine iyo komite imaze guterana, nyine twemeranya iyo mugambi, twemeranya ko tugiye gutanya tugakora. Twaravuze tutari kugira ngo tutazongera kugira wenda ikibazo nk'icyari kiriho, kuko impamvu byabaye nk'ibicogoye mu gihe Ambassadrice Eda yarasuye mu Rwanda. Imwe mu mpamvu ni uko wa mugani ikomite yari iriho ariko hatari abantu benshi, ibintu bikaba abana byinshi, ugasanga bifatije n'ubundi buzima busanzwe, bakabura uburyo bwo kubyorganiza. Ubwo rero twavuze tutireka dushyireho komite irimo amasukomite atandukanye, abantu bajye bafashanya, noneho biteye kuzajya ku mutwe w'abantu bakeya. Ni muri urwo rwego rero twashyizeho amasukomite atandukanye. Twashyizeho komite y'ivugabutumwa, iyo komite ikaba irimo Frederic, ikaba irimo Tito, ikaba irimo Jean Pierre, nanjye. Dushyiraho sukomite ya sociale, irimo Abigayire, Vestine, Charlotte na Marie Louise. Dushyiraho sukomite ishinzwe abana, irimo Asumuta na Yvette. Dushyiraho sukomite y'abasore igizwe na Eritier, Mable, Karine ndetse na murumuna wa ba Eritier, nibagize izina rye, mbabarire. Dushyiraho sukomite y'abaririmbyi igizwe na Mupenzi, Jean Bosco na Rosemary. Izo sukomite rero zose zikagira komite, navuga ko ari komite wenda, ariko mbere yuko nijya ku izindi twashyizeho na sukomite ishinzwe iby'imari igizwe na François ndetse na Janvier. Hanyuma rero izo sukomite zose zikaba zigize icyo twakwita komite wenda izikuriye,
ariko izo komite zose zihuriramo abazigize bose bari muri iyo komite, twakwita wenda komite d'administration. Secrétaire wayo akaba ari Pascaline na Willy, ubwo navuze trésorier ni François na Janvier, ushinzwe bya communication na technique akaba ari Frédéric, hanyuma hakaza president na vice president, vice president ni Jean Pierre, president akaba njyewe. Muri make rero iby'iyi groupe yo gusenga mu Kinyarwanda nuko nguko biteye. Hari abantu benshi bagiye batubaza bataye ko se ibyo bintu bifite gahunda ki, mugamije iki, ese mutubwire byose uko bimeze. Ni ibyo rero, ni ibyo no kugira ngo duhimbaze Imana mu rurimi rwacu, kandi twese dufashwe tubashe no gufasha n'abandi byafasha cyane wenda batumva indimi cyane z'amahanga. Nk'uko rero François yabivuze, haraza kuza inyunganizi, haze no kuza ibibazo, ariko kugira ngo tutafata umwanya w'ikiganiro Pasiteri Mujyarugamba duteguriye, turasaba abantu ko bandika ibibazo bakabyohereza Frédéric kuri hariya kuri yanditse isabato mu rurimi rwacu, abikusanye, nyuma turaza kubisubiza nyuma ikiganiro Pasiteri duteguriye kirangiye, nibwo n'inyuzo nyunganizi zose tuza kuzifatira umwanya. Nkaba rero mbashimiye mwese, nizere ko bibashe gusobanuka. Ubwo nkaba nsubije ijambo François gahunda. Ndabona Pasiteri yari afite ijambo, ariko ubwo twamuha ijambo nyuma François afata ijambo ugakomeza yore gahunda. Murakoze. Murakoze cyane, ndabashimye kandi nongeye kubasuhuza mwiriwe mwese. Urakoze cyane kuri iki gitekerezo cyiza. Icyo nari ngiye gusaba, kuki batabaza ibibazo none aha ngaha tugafata nk'iminota 20 cyangwa se 30 ibibazo byarangira tukiga, kuko ndashaka yuko nindangiza nanjye ikiganiro haza kugira indi myanya nk'iminota 15 y'ibibazo n'inyunganizi, noneho tukabirangiriza. Ndumva byaba byiza ibibazo ibyananirana none aha tukabibika tukazagikomeza, ariko nibura mu minota nka 20-30 ibibazo bikaba bivuyeho tukabona kujya mu yindi gahunda. Nicyo nabazaga niba byakunda, mumbabarire si ukubaderanje. Pastor, numva n'abandi baza kunyunganira, ndumva nta kitakunda. Impunye twe dufite nuko twaza kukorera umwanya. None niba iyo minota twayifata n'ibizo mpunye rwose nta kibazo, twabikorera rimwe mu gitekerezo cyane, nubwo twabikora sinzi abandi icyo bitekerezaho. We Jean Pierre. Ndumva kuko impungenge zari gutwara umwanya Pasiteri, kandi nawe akaba bishyigikiye, nimureke hatavaho hagira n'uwibagirwa ikibazo yari afite, ubikore birangire. Ahubwo babibarize rimwe kuko ikibazo kibyara ikindi. Tukagenda tubyandika none tukaza kubisubiza. Nasaba ko muteganya iminota y'ibyo bibazo yagera tugatangira iyindi gahunda, ibisigaye wenda tukazabikora n'ubundi munsi. Twari tuvuze ubundi twe twateganyije iminota 20, turafata iminota 20, ubu ni 9:25, reka tubikore bigerere 9:45, ubwo turahita duhagarika twinjire mu kiganiro cya Pasiteri. Okay. Prosper, rero turagushimye kuko presentation ukoze mu by'ukuri uduhaye umurongo mwiza, umurongo w'iyi porogaramu yatangijwe kuko icyo gihe, ndetse icyo nakongeraho nuko nubwo bibaye muri iyi periode ya COVID-19, iki gitekerezo twari twagitangiye imbere yayo mu kwa 12, tubona yuko igihe kigeze kuko abantu barayishyuzaga. Twari twatangiye rero mbere nta nubwo ari muri iyi periode gusa, kandi tukaba dukomeje gusaba Imana kugira ngo uko turi guhura ubu ngubu noneho tuzahure
amaso ku maso, Imana izabidufashamo kuko iri gufungura amarembo, ku buryo rero twizera yuko indi sabato tuzumvikanaho nk'uko twabiteganyije mu mezi 2 cyangwa 3, Imana nidufasha tuzahura tugateranira turi hamwe. Icyo ngicyo nagira ngo ncyongereho kuko iyi porogaramu twari twarayitangiye mbere ntabwo izakomeza kubera kuri Zoom gutya. Porogaramu tuzatugira nko gutangira isabato niko bizagenda, ariko ubundi twiteguye gutangira rwose abantu tukabonana, izi ndirimbo zikaririmbwa turi hamwe. Ikindi nk'uko babivuze nk'abantu bashyashya bagenda bazi no bagomba gufashwa bakamenyeshwa itorero bashobora gusengeramo. Twasanze hari n'abanyeshuri benshi cyane b'Abadiventiste, abana bacu bagenda bazi n'aha, abo nabo hari umubare munini nawo dufite uziyongeramo. Murumva rero ko dufite amahirwe. Urakoze kuko ibyinshi turabivuze, ndumva ari ibyo. Merci. Ukaba rero ari umwanya uwagira ibyo bibazo. Frederic nk'uko atuba dufasha arajya areba ukeneye ijambo arabimfashamo. Murakoze. hari ikibazo cy'umuntu ufite telefone ya Huawei. Kumbwira ngo igizayo ikindi kwigiza hano harwo Nevod reka twigize bishoboka. Evode, ndumva ushobora kubaza ikibazo cyawe. mikoro ishobora kuba hari ifunze yayifungura. Ashobora kuba atari ku. Hari umuntu warubajije ngo mbese ngo ni ibibazo bijyanye na shije tugiye kuganira. Oya, ahubwo turi ku bibazo bijyanye n'umugambi w'iyi groupe yo gusenga mu Kinyarwanda nk'uko tumaze kwivuga. Niba hari ufite ikibazo cyangwa se indi nyunganizi, ibibazo bijyanye n'ikiganiro tugiye kugira mu kanya hamwe na pasiteri biraza. Pasiteri amaze nawe kudupresenta. Yenda nagira icyo mvuga umwanya gitegereje Vode. Yego pasiteri. Murakoze cyane. Ndagira ngo nshimire rwose iyi komite yanyu, iyi groupe nziza itangaje. Ni igitekerezo cyiza, n'Imana yabensipiye cyane. Ntabwo ngewe rero ari ikibazo, ahubwo ni inyunganizi. Ubundi mu itorero ry'Abadiventiste kugira ngo itorero rihangwe rishingwe ryitwa itorero mu mahame y'itorero, ubu byarahindutse gatoya, ariko nacyo ntabwo bibujije yuko ariko bikiri. Nuko itorero rihangwa cyangwa se rishyirwaho rifite abantu 30. Abantu 30 bemera guhangirwa itorero, rigahabwa izina, rikajya mu mubare w'andi matorero. Ubwo rero ndebye ndabona mushobora kuba murenze 30. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ubwo muraza kubikomanta wenda kugira icyo bivugaho. Byanejeje cyane kumva yuko hari benshi ni relatifu bafite inshingano mu yandi matorero. Icyo ni ikintu gikomeye kandi cyiza cyane, kandi bakanga yuko bareka izo nshingano. Mbese ni iki gituma batahanga iri torero, abo bantu bakaba transfere muri iri torero, bakaza muri iri torero rikaba iryabo, bakaba abayobozi mu itorero ryabo, atari abayobozi mu matorero y'ahandi, kandi iryabo ryabuze warihanga ngo ritangire. Ahubwo byari kuba ari ikibazo
ridafite abantu barishyigikira, ridafite abantu bashoboye ngo babe barikora. Ubwo rero numva rwose cyaba ari ikintu cyiza cyane, aho kuvuga ngo abantu bagiye kujya baza gusenga rimwe mu kwezi cyangwa mu gihembwe, nubwo yenda ari ukugerageza. Ariko jyewe numva na proposa yuko niba abantu bahari bakabwira amatorero yabo ati rwose twarabanye, ariko hari itorero ryashinzwe ryacu tugiye kujya gufasha, byatanga igitekerezo cy'uko baba misiyoneri. Kuki mutaba ba misiyoneri by'abazajya baza nyuma n'abandi? Muzi yuko kubera yuko mukorera mu yandi matorero, abanyarwanda bari aho batari abadivantiste mutabona uko mubakorera evangelisme. None se mugiye mubaganiriza inshuti zanyu, mugiye mubararika inshuti zanyu, ntabwo zaza zikaza muri iryo torero ugasanga itorero rirafatitse? None se ko ahandi hose bafite amatorero, kuki mwebwe mutagira itorero aho ngaho iwanyu? Muri Windsor hari abantu bafite itorero nabo basengeramo, na hano ku Rurembo Rw'Ibuka n'ahandi. Rwose jyewe numvaga bibaye byiza niba hari umuntu w'umukuru w'itorero mu itorero rya X yaza akaba mu itorero iringiri ryanyu, niba yari umudiyakoni mu itorero Y akaza akaba umudiyakoni muri iri torero, mukaza ahubwo mwese murumva ko ntabwo ari ugutora, ni ugukonfirima abari aho ngaho kuko rero ari ugutara. Ariko mukwiye kugira ide yo kuvuga ngo tugiye gukora evangelisme, turebe dukora amavuna hano, abanyarwanda barimo baza batari abadivantiste n'abanyarwanda bahari b'abadivantiste mubakusanye bose bajye hamwe. Cyaba ari ikintu cyiza cyane gikomeye. Kandi iryo torero nubwo mwatangira muri bake, n'ahandi hose bagiye batangira. Ubwo muribuka nka Munyeri watangiye Igitwe, nk'ubu aje agasanga abantu bari Igitwe ukuntu bangana. Watangiye mu Ruhengeri akaza agasanga Mugonero na Ruhengeri abantu bahari ukuntu bangana, yibuka yuko yatangiranye. Nimureke mbaha agatekerezo gatoya cyane kuri icyo ngicyo. Mwari muzi yuko njya ntangira umurimo w'ubupasitori natangiriye i Kibungo. Ako katemonyaje nzakabaha, ni gatoya ariko karatangaje cyane. Najyanyeyo na madamu gusa, namaze amasabato 13 igihembwe cyose njya mu rusengero nkigisha madamu n'umwana wareraga abana twari dufite babiri, n'undi wabakoreraga ibyo kurya, nkabigisha amasabato 13 turi mu rusengero, njye na madamu gusa. Nkamwigisha iryo ku isabato, narangiza saa 5 nkabwiriza tugataha. Ubwo gutangira gutyo abantu ntibabasha kubyumva n'uyu munsi, kandi ubwo nari mvuye kwiga muri Kameruni. Noneho ubwo amasabato 13 aragiye, habonetse umuntu umwe gusa waje mu rusengero atangiye. Nzakaba hanaga histoire kabasetsa cyane, karemereye cyane. Ariko ndashaka kubamenyesha neza yuko hashize namaze y'imyaka 2 mvayo hamaze kuboneka abantu 80. Nyuma y'imyaka y'abantu 80 haje kuza amatorero 18. Murumva yabaye intara. Ikibatangaje nuko mu myaka nk'itanu ishize nagiyeyo bampamagaye bati ngwino tujye guhanga field Ikibungo. Ubu hari field. Nimwibaza ahantu hatangiye madamu wanjye wenyine ariwe mwizera mfite, ariko hakaba hari field. Niki gituma rero mbabwira yuko mwinezezwa no kumva yuko mufite aho musengera ngo biraryoshye, muranezerewe, muri kumwe nabo. Niko ko biraryoha pe. Ariko kuba umusiyoneri cyangwa se kuba babyitiki umuvuga butumwa ugitangira biramuvuna cyane, ariko iyo uko bigenda bikura agenda aneze umupiyoniye. Voilà le mot qui m'avait manqué. Iyo umuntu abaye umupiyoniye, mukaba mwebwe abapiyoniye, bandika ngo itoro ryahangiwe kuri aba bantu 30 nibo baritangiye, ni naka n'aka amazina yabo akaba ari aho, ugasanga ni ibintu byiza bitangaje. Jewe numva
iyi nama mufite y'ivugabutumwa sosiyale, abana, abasore, abaririmbyi, imari, communication, ni itorero ryarangiye ryuzuye, ahubwo nuko mudashaka kurihanga. Murakoze cyane, ariko si ukudashaka, ahubwo mugiye kubitangira. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Murakoze cyane pasiteri, inyunganizi yanyu rwose turayumvise kandi ikwiye guhabwa agaciro. Ahubwo n'umuyobozi wacu asa nk'uwari wabivuzeho avuga ko n'ubundi twatangiye turi bakeya, abantu tumaze kubyumvikanaho, n'ubu rero tugomba kubikoraho, abantu bamaze kuba benshi, kuko n'ubundi itorero rizagirwa n'aba bantu turi kubonamo nk'uyu munsi. Rwose abantu murabona ko twabonye benshi ndetse bageze nko ku 150. Abo rero bagiye bazana ibitekerezo byabo, ni itorero ryahita ritangira. Noneho bigatuma ubutumwa twebwe tutazatangira ku muntu umwe, ahubwo dutangira ku bantu benshi. Nacyo rero yari yakivuzeho kandi turagishyira ku nimero y'ibigomba gukomeza kwigwa pasiteri. Buriya mubijyanye no kuri federasiyo yanyu, federasiyo nayo yabashyigikira, kuko iyo muvuga muti turi abantu bangana batya, turashaka gutangira itorero ryacu hano ishami, nabo bumva federasiyo irimo ikura, kuko n'irindi torero ryiyongereye ku yo bari bafite raporo babasha gutanga bati twarakuze. Iyo mubibasobanuye neza barabyumva, kandi ni ukuri babibashyigikiramo pe. Kandi nubwo baba bakibikekeranyamo, mwebwe mugatangira, bajya kubona n'itorero ryakomeye rimeze gutya, ahubwo bakaza kwicuza icyatumye bataratangiranye inama. Ni abapiyoniye iteka ryose bagira ikibazo, ariko si ikibazo kumutera, ahubwo ni ukumva batari ahantu bisanzuye nk'aho bari baryoshye bari. Murakoze cyane. Murakoze namwe, turacyakeneye inyunganizi imwe. Yenda ikindi kibazo cyaza kuza nyuma, ariko uwagira indi nyunganizi imwe, ubundi pasiteri aho ngaho muri ubu turabareba neza rwose, mugumye aho, ari ubwo turi kubabona muducika, ariko aho ngaho niho. Aho ngaho rwose turahemeye, turabareba neza. Murakoze cyane. None rero undi wagira indi nyunganizi, Frederic adufashe. Bibaye ibyo Frederic. Hari ibibazo bibiri nari mfite, ariko hari umuntu umwe wakibajije ahita ambwira ati pasitoro rwose arakimvugiye icyo nashakaga kubaza, byari bijyanye n'ibyo amaze kuvuga. Icyo mfite hano umuntu anyoherereje kiravuga kiti isabato nziza. Ofete ni ikibazo cya Evode, yagize ikibazo cya tekinike, komantere yari afite ijyanye no gushinga korali. Aravuga ati mushobora kuba iyo gahunda mwarayizeho, Imana ibaha umugisha. Urakoze Frederic, urakoze Evode nawe kutubaza icyo kibazo. Iyo gahunda twayizeho, biracyari mu nzira. Twashyizeho komite ishinzwe indirimbo igizwe na Mupenzi Jean Bosco na Rosemary, tukaba twarabashize mu maboko iyo nshingano kugira ngo barebe uburyo twakorganiza ibintu za korali, ndetse twagira ibintu by'indirimbo hano, ubwo hazamo korali no gushaka abaririmbyi cyangwa se andi makorali mu gihe twateranye, ariko nicyo cya korali kirimo. Ubwo rero nta nindi mpamvu twabatoye ntimugire ngo ni uko twabasanze ubwo bushobozi, kuko basanzwe ari abaririmbyi, nuba ngo bashobora no kuba bafasha iyo korali baramutse umunsi yagiyeho, bo nabo ubwabo babasha no kuyifasha. Ubwo twayitekerejeho kandi izo nshingano twarazibahaye, twizera ko bari kugenda babikora, kandi bari kubikora neza. Nakunganira kuri icyo kibazo cya korali. Nagira ngo mbunganiye kuri icyo kibazo cya korali. Yewe ndabona korali zihari, kuko korali hari iyo bita umuntu umwe, hari korali y'abantu babiri,
hari abantu batatu ba trio, hari kwato, hari kento, uko bagenda biyongera ariko mu gitondo hari abaririmbye neza, umuntu umwe araririmba rwose ugasanga murabizi aho nabaye hamwe muri Amerika hari umukobwa wakunda kuririmba ku isabato akaba ari we uririmba solo kandi karyoha cyane, hari abaririmba za duo, no barahari rwose ntimugire ikibazo, izigenda ziyorganiza ofire ya mesure yuko bagenda barushaho kwikonstitute ariko ubundi korale turazifite mwese murahari muri abakoriste ndumva nta kibazo cyabagira. Murakoze cyane. Yego Frederic. Ikibazo jyewe mfite ntabwo ari icyo umuntu abajije, ni ibikurikiye ibyo pastor amaze kutubwiramo, ndamushimiye cyane, ariko jyewe ndashaka kumuexprima ibintu bimwe. Icyo kibazo cyo gushinga itorero tugiye tukibazwa kuva kera cyane, ariko jyewe ndavuga kubinyerekeyeho kuko icyo kibazo narakibajije, wenda yadufasha kubona igisubizo kuko icyo kintu nshobora kuba gisangiye n'abandi bantu. Kimwe mu kintu dukunze kwibaza ni uko twageze aha ngaha ntabwo twari tumenyereye abantu b'abanyamahanga bo hirya no hino, ariko tubasha kujya mu matorero arimo n'abanyamahanga. Bamwe muri twebwe babonye ibyo navuga ijuru ritoshye, ni ukuvuga ko ijuru ntabwo rizaba ari iry'abanyarwanda, si iry'abarundi, si iry'abo muri Congo, n'abantu bose baturutse amahanga yose bazaba baririmo. Tukaba twaragiye twumva n'ibibazo rimwe byagiye biboneka mu matorero yagiye ashingwa ashingiye ku kintu cy'umuco gusa, bityo ugasanga noneho tukibaza tuti ese ko ijuru turijyamo tuzahurirayo n'abo bantu bose, niba tutabyimenyereje ku isi tuzabyimenyereza tugiye mu ijuru, kandi tubwirwa yuko karagiteri z'ijuru tugomba kuzigira hano ku isi. Ndagira ngo icyo kintu mukidufasheho uko cyagiye kitubangamira cyane, tukumva turetse bavandimwe bacu bandi twasanze turi gufatanya umurimo, hari n'umurimo ukomeye cyane kuko n'abantu twasanze aha ngaha batakiri mu itorero, tukibaza niba twaba turi vurema mu nshingano zacu twagakwiye gukora. Ni ikibazo cyiza, ariko numva yuko ahubwo kugumaho muri numva ari umutima waba kwikunda. Kwikunda nshaka kuvuga yuko mwaba muri ahantu mwakwitwa ba rutemayezi, mwakwibera aho umurimo watangiye, aho munezerewe mwumva mudafite ikibazo. Ariko muramutse mugiye aho mutangira mwitwa ba piyoniye, numva yuko cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Icyerekeranye rero n'abantu batandukanye ni ikibazo cyiza cyane, ariko iyo abantu bari mu gace karimo abantu batandukanye hari uburyo mukora. Itorero ryitwa iry'abanyarwanda, ariko mugashyiraho systeme ya traduction yo kujya musobanura niba ari mu Gifaransa, niba ari mu Cyongereza, bitewe n'akarere abantu barimo niba barimo. Ariko ndakubwiza ukuri yuko niba hari ikintu cyabasha gufasha mwebwe abanyarwanda cyangwa se gifasha n'abandi, ni ukugira ngo abana banyu bazamuke mu muco w'iwanyu, mubarere mu buryo bwanyu. Ubwo wari uzi ko abana banyu bose bafite umuco w'abo bantu muri kumwe gusa. N'ikimenyimenyi ntabwo mwigeze mudevelopa ikinyarwanda mu bana banyu ngo usange nibura hari ishu ryo ku isabato ry'abana biyumvamo, bagakunda za ndirimbo zabo, bagakunda iki. Donko rero numva kugira ngo rititwa iry'abanyarwanda ahubwo rikitwa itorero ry'abadivantiste, iyo muri ahantu nk'aho ngaho harimo indimi zitandukanye, mushaka ururimi komine rwitwa Icyongereza, Igifaransa se, ariko rikaba rigendereye gusobanurira abatari abanyarwanda, ariko mwebwe mukaba muri aho ngaho. N'ubundi ntimwica gahunda y'itorero,
nk'uko n'ubundi mwayikoze neza uyu munsi niko itorero rikora ku isi yose. Ubwo rero mukugira gahunda neza kandi yo ku isi yose, ntabwo rero mwamwishe gahunda y'itorero. Noneho mwaramuka mushyizeho noneho iyo tradiction. Natwe twabonye abashyitsi no mu Rwanda twabonaga abashyitsi murabizi, araza kwigisha bagasobanura, ariko noneho nk'aho ngaho mushaka ko abantu bakwivanga, nacyo ni igitekerezo nk'aho ngaho ku Rurembo baraza bagasobanura cyane, bafite systeme yo gusobanura. Mu Rwanda hari itorero bita bilingue, harimo abafaransa n'abongereza. Ni itorero ryigisha mu Gifaransa bagasobanura mu Cyongereza, cyangwa mu Cyongereza bagasobanura mu Kinyarwanda. Irahari hari i Remera. Hakaba n'ibyitwa English Church na Francophone, ariko bakajya n'ibyo. Ubwo icyo nshaka kuvuga rero nuko natwe ahangaha muramutse mushyizeho iryo torero, mwabona yuko hari abantu babasha kujya basengera hafi, kandi mugakora n'amavuna ku batuye aho hafi, mwashyiramo tradition bakajya bataraduiza. Ariko cyane cyane nko mu bibwirizwa mu ishuri yo kwisabato ho muravuga muti abumva Icyongereza mujye hariya, abumva Igifaransa mujye hariya, ab'Ikinyarwanda mujye hariya. Ibyo ni ibintu normal birasanzwe, ariko mu kubwiriza hakabaho usobanura. Numva rero bitabuze yuko itorero ryaba ari itorero ryanyu kandi riryoshye, rifite mwene iyo systeme yo kwakira n'abandi. Murakoze cyane. Murakoze pasiteri. Ndumva twakomeza gukora Ivode. Ndabona Ivode nawe afite inyunganizi, twaba ariwe dufatiraho mbere yuko dukomeza. Ivode. Sabato nziza mwese, ndanezerewe kugera guhura namwe. Umurimo mukora ni mwiza kabisa, uretse ko nubwo ntakurikira buri munsi, ntaza kuri urubuga kuri Zoom, ariko amakuru angeraho nkanabaza. None rero ubwo gize n'amahirwe noneho ko waje gukora ku kanama ka komite, nigeze kuboreza ikibazo, nanditse uko nanagize ikibazo cya tekinike, sinzi ko byagenze, maze ikibazo cya korali sinzi ko mwagitekereje cyangwa se nagarutse numva mukivugaho. Pastor ndamuramutsa cyane kugira ngo tuziranye, ariko iyo muri abo bose turi kumwe niwe arinzi. Yego rwose Nitwa Ivode bagasore, urana nabo basore n'inkumi mubona aho ngaho. Yego rwose nuko. Bon, sinzi rero niba icyo kibazo mwagishubije, nasanze muri mukivugaho. Icyo nashaka gusa kuvuga nuko buriya korali ni parti ikomeye cyane mu itorero cyangwa se muri groupe runaka. Tugifite ya groupe imyaka yashize, korali yakinaga role ikomeye cyane. N'ubu nuko. Hanze pastor avuga ati tunarera dute ko hari abaririmbyi benshi. Nibyo koko, hari abaririmbyi benshi, hari abahoze mu makorale, hari n'abandi bakunda kuririmba. Buriya korali ni y'abantu bose, ariko korali ni ikintu gitanga imbaraga, ingufu cyane mu magroupe asenga nk'uku nguku. Noneho rero tuzakora uko dushoboye dushinge korali, ishobora kuba ari abantu 2, 3, 4, ariko tugatangira dufite tuvuga duti hari korale runaka nka kuriya bariya abasore babikoze uyu munsi. Ubwo rero ndumva ari gahunda umuntu yatekerezaho cyane. Murakoze cyane. Ni icyo kibazo cya iby'itorero rye ntabwo nabijyamo cyane, ntabyo nzi. Ni ibintu byoroshye, barabiganiriye kenshi, bamwe tugasanga ari ibintu bisaba amategeko menshi, simbizi, ariko urumva ko hari komite yashinzwe abashobora kuyiga icyo kibazo. Twaba dufitemo n'abapasitori noneho batugiga bakareba ukuntu byakorwa, ko bibaho. Amakominote menshi afite amatorero yabo. Gusa isabato y'Ikinyarwanda nibyo ko dusenga mu Kinyarwanda, gusa kuyita ngo y'Ikinyarwanda cyangwa y'Abanyarwanda, nsanga yenda twakwishyira muri context turimo. U Rwanda hariya muri kariya karere hari abantu benshi batuye mu Rwanda, hari Abanyarwanda bazi Ikinyarwanda, Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda, Abarundi bavuga Ikinyarwanda, Abanyarwanda nyine bien sûr,
numva rero dushizeho izina ry'uko ngo ni itorero cyangwa se ikinyarwanda gusa, ndumva hari abumva ko batarimo batakwiyumvamo. Tuyigumize gutyo dushaka twite ikinyarwanda cyangwa se n'iryo zina tunarikureho, ariko itorero aho uzaza wese azumva ko dusenga mu kinyarwanda, ari umunyekongo wabaye mu Rwanda, ari umunyekongo wabanye n'abanyarwanda, ari umurundi wabaye mu Rwanda cyangwa se wabanye n'abanyarwanda uvuga ikinyarwanda, aze yumve ko yisangamo. Twarabikoze, harimo abanyekongo ubushize n'abanyarundi n'abanyarwanda bose. Numva tureke kulimita, numva ari ikintu cyadusaba ko twajya buri gihe tugira dusobanura. Ni isabato ariko mwese mwemerewe. Ni isabato ariko hazaba traduction, hazaba gusemura, hazaba iki byose. Tubigire umuntu wese azisanta ari invité, aze tunabatumire d'ailleurs, aze niba ngombwa dusemure cyane cyane abazaza ari nk'Icyongereza gusa cyangwa Igifaransa, tubafashe muri ubwo buryo. Ni igitekerezo cyo kugerageza kugabanya logistique no kumva ko abantu batari invité automatiquement. Murakoze cyane. Turakoze. Turagushimye ku by'ibitekerezo byiza uduhaye, kandi dushimiye abantu bose batanze inyunganizi, dushimira na pasiteri cyane, kandi uzakomeza kudufasha. Amahirwe yo kumugira, ntabwo ari umushyitsi muri twebwe, ntabwo ari umuturanyi wa kure, atuye Montreal, kandi igihe cyose yiteguye kutuba hafi. Ubushake rero n'ubwuzu abantu bafite, dufite n'abakuru tugomba kubugezaho, uzagenda butanga umusaruro munini. Imana rero ikomeze guhera iyi gahunda. Ndumva twagera kuri gatoya please. Yego, gato cyane. Nagira ngo nshimire Evode ku gitekerezo azanye, nubwo cyari gisanzwe, nuko iyo abantu baganiye gutya bikiza kidahita kiza ku kanya, ariko niko bimeze. Ntabwo nta na rimwe itorero ribasha gufata izina ry'igihugu ngo ni itorero ry'abanyarwanda. Icyo wavuze ni ukuri, ahubwo kandi nk'uko wanabivuze, hari abarundi, hari abanyekongo bavuga ikinyarwanda, tuvuga n'abanyekongo gusa, ariko hari baraturutse no muri za Tanzania no mu Uganda bavuga ikinyarwanda n'ikirundi, bose urumva ko ari ururimi rumwe. Abo bose rero ahubwo hashakwa izina, nk'uko nk'inaha bita ngo ni ururembo, abandi babasha kwitwa nka babyita ngo iki hariya, Maranatha par exemple. Abandi hari Nyamirambo, rwa rusengero rw'Inyamirambo rwitwa uruke haruguru, Goshene par exemple. Umuntu ashaka mwene iryo zina, ariko rifite icyo ryerekeraho, rihuje abanyarwanda, abarundi, abanyekongo. Ni igitekerezo cyiza Evode yazanye, kandi nk'uko yanabivuze, iteka ryose ku kibazo cyo kuririmba, burya kuririmba bikurura abantu cyane cyane. Niba hari ikintu kibasha kuzana abantu, nka korali yabonetse ari n'ifite imbaraga, izana abantu benshi cyane. Nka ku rurembo rero hari bariya bakuze hafi ya benshi, bose bariya abagabo bahari, abadamu barafite korali y'abadamu, barafite korali y'abagabo, hanyuma bakajya na korali ibahuje bose, bakajya na korali ya solo. No, mwebwe mu byorganize gutyo. Gusa dushimira Imana yuko yashatse yuko bibaho, kuko turahari. Ahasi kure, igihe cyose korona iramutse ihagaze bakadukunda kujya tuza kuhaza, ntabwo byamvuna. Numva ari itorero twabasha gushyigikira mu buryo twashobora rwose, tubifashijwemo n'Imana. Murakoze cyane.